ndongeye ndabasuhuje cyane, mbashimiye cyane ko mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubategurira. Njye nitwa Ivyo Nkuye mu Rugi, uyu ni wa mwanya w'inkuru ngufi, inkuru twise urumuri, urumuri rumurikira imitima. Reka mbatembereze mu mihanda mbabwire inkuru y'umugabo ukuze rwose wahuye n'undi mugabo akiri muto, maze umugabo ukiri muto aramubwira ati ese aho wabunyibuka. Wa mugabo ukuze aramubwira ati oya ntabwo mwibuka. Umugabo ukiri muto aramubwira ati nibyo koko ntabwo nyibuka, ariko buriya twarabanye igihe kinini, wamaze igihe kinini uri mwarimu wanje. Umwarimu ati ni byiza cyane ndishimye, nigishije abanyeshuri benshi, nawe turongeye turahuye, harya ubundi ubu mu buzima busanzwe uri gukora iki? Umugabo ukiri muto aramubwira ati nanjye naje guhinduka mwarimu. Uyu aramubwira ati wabaye mwarimu nkanjye, ni ibintu byiza cyane. Undi aramubwira ati ntabwo ari byiza gusa, njyewe nabaye mwarimu kubera wowe, nabaye mwarimu kubera wowe. Umugabo ukuze agira amatsiko cyane ati kubera iki se waje kuba mwarimu nkanjye? Ubwarimu ni umwuga mubi, ni umwuga utagira amafaranga menshi, ni umwuga udatanga ikiruhuko, abantu baravunika cyane iyo bakora aka kazi. Wowe se kubera iki wemeye gufata iki cyemezo benshi binubira, ukavuga uko byagenda kose nta kundi ngomba kuba mwarimu? Uyu mwana rero na ku uyu mugabo wahoze ari umwana ubwo uyu musaza yari umugabo muto nk'uko yangana none, yatangiye kubara inkuru. Aramubwira ati umunsi umwe turi mu ishuri uri kutwigisha, inshuti yanjye ikaba n'umunyeshuri mugenzi wanjye yaje kwiga, yari ifite isaha nziza cyane, ni isaha narebaga rwose nkumva ntanjye ndayifuje. Iyi saha naje kuyiba nyimuvanye mu mufuka kubera ubwiza bwayo, nawe ntabwo yashoboraga kuyishyira ku kaboko ngo itindeho. Hashize umwanya inshuti yanjye yarabimenye yuko ya saha yayo yibwe, ndetse itangira gusakuza mu ishuri kibuza isaha yayo, yari isaha nziza cyane. Rero icyo gihe yasabye ko mwarimu yatanga ubufasha kugira ngo ya saha iboneke. Birangira ukoze igikorwa cyatumye numva nshaka kuba mwarimu nanjye. Birangiye uyu mwarimu ahita amubwira ati ntabwo narinzi ko ari wowe. Uyu nguyu arakomeza aramubwira ati icyo gihe waravuze ngo umuntu uwo ari we wese waba yatwaye ino saha nayizane. Turaceceka, wabisubiyemo kenshi uvuga ngo ntabwo umuco w'ubujura ari mwiza, umuntu uwo ari we wese waba yatwaye isaha nayigarure. Nagize ubwoba. Nyuma rero waje gukinga urugi rw'ishuri maze utegeka abanyeshuri twese guhagarara mu ruziga, ugenda uzenguruka mu mufuka wa buri umwe udusaka twese, wazengurukaga numva ibirenge byawe nkagira ubwoba. Nyuma waratubwiye ngo twese dufunga amaso yacu kubera yuko washakaga gushakisha iyi saha ndetse ukaza kuyibona uri wenyine. Wabikoze nk'uko wari wabitubwiye, wahereye ku mufuka w'umunyeshuri wa mbere ujya ku mufuka w'umunyeshuri wa kabiri, warakomeje ugenda ushakisha. Ubwo ni nako nanjye umutima wadundaga, maze urangije kuyibona uravuga ngo nidufungure amaso yacu. Twese twarabikoze, nta munyeshuri n'umwe mu ishuri ryose wigeze amenya ibyabaye, nta nubwo wigeze uvuga inkuru y'ubu buryo iyi saha waje kuyibona. Yewe ntiwigeze unatangaza izina ry'umunyeshuri wasanganye iyi saha. Ikintu wakoze uwo munsi mwarimu wanjye wa kera cyabitse ubushongore n'ubukaka bwanjye, cyarinze agaciro kanjye kwangirika. Uwo munsi wari ku munsi wanjye w'ikimwaro kurusha indi minsi yose mu buzima. Rero uwo munsi niwo nafatiyeho icyemezo cy'uko ntazongera kuba umujura ukundi. Uyu ni nawo munsi nafatiyeho icyemezo cy'uko ntazongera kuba umuntu mubi. Uwo munsi niwo munsi wampinduye, nta kintu na kimwe wigeze uvuga, nta nubwo wigeze unankoraho kugira ngo mbyumve neza kubizirikana karinje. Rero icyo gihe rwose narahindutse, nanjye mfata icyemezo cy'uko ngomba kuzaba mwarimu nkawe. Umusaza yari ari kubyumva rwose, uyu aravuga ati buriya ubutumwa bwawe narabwumvishe neza. Rero umusaza ahise akomeza atangira kuganiriza wa munyeshuri we wo mu myaka yashize, aramubwira turakoze cyane,
none haha ndumva ko wasobanukiwe neza icyo kuba mwarimu, icyo kuba umwigisha, icyo kuba umureza aricyo. Ni nacyo nawe ugomba gukora. Munyeshuri arangije abaza mwarimu ati ese uribuka neza uko ibi byagenze koko? Hashize imyaka myinshi warakoze kutantamaza. Ariko se urabyibuka byose? Icyatunguye umunyeshuri, uyu mwarimu wowe wa kera yahise amubwira ati oya, ntabwo mbyibuka rwose. Icyo nibuka, nibuka icyo gihe iyo saha yibwe. Na nibuka yuko nari ndi kugenda nyishakisha kuri buri muntu. Ariko ntabwo wenda kwibukaga. Nta nubwo nibukaga ko ari wowe wayibiye, kubera yuko ubwo nashakishaga iyi saha nanjye nari nafunze amaso yanjye nk'uburyo nari nabategetse. Ntabwo nashakaga kuza kureba mu maso umuntu w'iby'iyi saha kugira ngo ntazajya mpora myibuka. Ntazajya mpora mubona nk'aho ari umujura kandi bishoboka ko yibye uyu munsi atazongera kwiba. Mwarimu arenza hati iri ni ryo shingiro ryo kwigisha. Muri make iyi nkuru y'uyu mwarimu n'uyu munyeshuri ni inkuru nakuzaniye muri ubu buryo, ariko ni inkuru igaruka ku buzima bwacu twese. Nibyo tubaho mu buzima bwo gukora no gukosa. Ariko se iyo umuntu akosheje umuzi umureba, kari byiza kumukosora, umukosora ute? Umukosora utamuteje ikimwaro. Ese iyo ufite uwo wabonye mu makosa ubigira ibanga cyangwa uharanira ko isi yose ibimenya? Ibyo ukora rero niba ukosora umuntu agasigara mwaye, agasigara babaye, agasigara akomeretse, menya ko icyo wakoze cyane ari ukumukomeretsa kurenza kumukosora. Niba hari n'uwo wabonye hinenge ukayibwira isi yose, ndetse nawe ugahora uyibuka, byanaba ngombwa ukayandika ahantu kugira ngo utazibagirwa ko wabonye iyo nenge, ntacyo bimaze, nawe uri mubi nk'abandi bose. Ndabashimiye cyane mwakoze kuntega amatwi n'amaso. Iyi nkuru ntabwo ari iyanjye, nanjye nahuye nayo gutyo, nkora n'ibishoboka byose ngo menye umuntu w'ibanze wayizanye, ariko ntibyankundiye. Icyangombwa ni ukwirima isomo ry'ubuzima kandi rimurikira umutima. Mbashimiye nanone ko mudukunda mu makuru n'ibiganiro. Nyereka nkwibutse ko nitwa Yves Nkuye mu Ruge, nkushimire ko twabanye. Hagati aho ntimugire umujinya kandi ntimurakare.